Nzamutuma Janvier, nagira ngo ngushimire kuba mwadutumiye hano muri iki gikorwa, igikorwa kijyanye n'ibiganiro by'ishuri rya CTC, ariko noneho mukaba mwaganije abantu ku bijyanye n'imikorere ya banki, nk'uko watanze ibiganiro yabidusobanuriye. Ariko twebwe ntabwo tuzi jargon uko ibintu bijyanye na banki, nagira ngo mudusobanurire ubusobanuro bw'Umunyarwanda utari hano, iki gikorwa mwagiteguye gute, kigamije iki, niki cyamarira Umunyarwanda cyangwa se inshuti z'uyu Rwanda umwanya wanyu Nzamutuma? Murakoze Karirima, nk'uko mwakomeje kutwegera mukatuba hafi, turabashimira cyane. Uyu munsi twari twaje hano kugira ngo hari abanyeshuri, nk'uko ubizi, muri CTC cyangwa ClearTrust Consulting, dufite imwe muri gahunda zacu no gutanga ubumenyi mu byerekeranye n'ishoramari. Uyu munsi rero ariko ibyo biganiro bikaba online. Urumva rero rimwe kuri buri promosiyo tworganiza ibyerekeranye, tworganiza conference. Ale Lutiens niwe ukunda kudufasha muri ibyo ngibyo, noneho we urumva ni umuntu uhugukiwe muri ibyo bintu by'ubucungamari, yigisha muri Université ya Sorbonne à Paris, yigisha muri ESP ni Business School y'i Paris nayo, ariko akaba yigisha no muri Liban yabikubwiye, yigisha no muri Amerika, n'umuntu rero ubizobereyemo kandi akaba ari consultant muri secteur bancaire muri Luxembourg. Hano rero ikintu cya mbere dushingiyeho ni uko kumvisha abantu impamvu Abanyafurika bagomba kwegera, bagiye bigizwayo mu byerekeranye n'icungamari cyangwa iby'amabanki cyangwa mbese ikintu cyose cyerekeranye ifaranga babigizayo. Ariko twabonye inzira ni nk'agafenetre gatoya gatuma karyango gato gatuma umuntu yinjira mu kazi k'amabanki. Hano rero urumva twakoze n'ibiganiro wagiye udufashamo byatumye abantu batumenya n'iki, ku buryo nk'ubushize nk'abantu bari bakoze babonye certificat ubushize, hari benshi bashoboye kubona akazi, abantu barenga 12 amezi atatu cyangwa ane ashize bamaze kurangiza, bashoboye kubona akazi mu mabanki atandukanye, ndetse mu kanya uraza kumva za temoignage zabo. Ubwo urumva rero hano ikintu ari twamuzaniye ni umuntu uri kudufasha cyane mu bintu muri ya projet yacu nakubwiye ushize yo kubaka banki ya mbere y'Abanyafurika muri Luxembourg, ndetse tukazagerageza no kugira amashami mu bindi bihugu, haba muri Belgique cyangwa muri Afurika, mu Rwanda. Tukaba twifuza ko abantu badushyigikira, ndetse nahuye twahuye na ministre w'imari muri Luxembourg, ndetse n'uwa finance. Mbese abo ngabo ni abantu bagenda badufasha, ndetse na ministre wa finance wo mu Rwanda twarahuye tubiganiraho, ndetse ku buryo icyo gitekerezo ni ibintu dushaka kwishyiramo imbaraga, tugahamagarira abantu bumva ko n'Umunyafurika afite ijambo muri isi, bagomba kwitabira ibi ngibi, akumva ko niba imaje y'Umunyafurika cyangwa isura y'Umunyafurika ihindutse, nta kintu na kimwe tutagera. Ni ukuvuga ngo tugomba kwigirira icyizere hagati yacu, akaba ari twiyeraho. Ariko hari uwitwa Tiffany Cheng adufasha deja kwigirira icyizere, iyo umaze kukigirira ukakigirira n'undi, noneho n'abandi barakitugirira. Ni ukuvuga ngo niba dushoboye kwiyubaka, n'abandi bazajya batubona ba bantu barahindutse. Uvuga ngo mbese nko kubaka Afurika nziza irimo abantu bose babonye hano, harimo abantu b'ingeri zose, harimo abantu b'aba Cameroon, abantu bagiye bava mu mihanda yose, muri Autriche, muri Canada, ahantu hose. Mbese ubona ari ikintu kinyamibwa, ikintu cyo gushaka kwiteza imbere no ku njye ntekereza ko iyo uteye imbere ugomba gukurura n'abandi mukazamukana. Banza iyo umuntu azamuka wenyine, banza habuzemo n'ikintu cyo gushishoza,
kubera ko iyo abantu babahanga berekanye yuko ejo bundi nari nagiye muri formation Paris exactement muri STT allez yigishamo yitwa SCP no bakumvisha ko iyo uri kumwe n'abantu competent bari performant ariko collectif c'est la seule voie pour avancer ariko iyo ugomba kugenda ushaka gutera imbere wenyine ukaba umeze neza kandi bose baraho ngo bagenda bagukururaho kugira ngo ubyiza rero wazamukana nabo kandi n'icyo dushaka gukora muri CTC abantu bose babonye akazi bakamera neza nibaza ko n'isi yamera neza uko bigomba kugenda nibaza ko nkuko nabivuze twagiranye ikiganiro na Canal Z ni televiziyo y'abaflama nayo yari yaje kutureba yitabiriye ibiganiro byacu nkuko nabivugaga nti natwe abanyafurika dufite ikintu tugize conditions za tukagira icyo bita comfort bafatiza ariko nuvuga ngo dufite ijambo muri finance na utabize amafaranga niya adirigiste none umuntu ntagiye yiruka ku mafaranga nkuko nabibonye muri Kenya ukabona umuntu avuye mu gitondo ari gutwara imodoka yiruka ku mafaranga ariko agatana yabonye nuvuga ngo ni nk'ibyo bavuga ngo indogobe ifite karoti imbere ikagenda ikurikiye ariko niyigire nuvuga ngo ifo wabona kubaka banki ni ibintu biremereye ntabwo ari ibintu byoroshye ni yo mpamvu dukeneye imbaraga nyinshi ariko nitubigeraho tugatangira gufinansa amaproje y'abanyafurika agaragara noneho afurika tukayiteza imbere natwe nuwo dushobora kugira icyo tuvuga no nibaza ko abanyafurika dufite ikintu kitari dushobora kuzanira isi kidasanzwe nta muntu nibaza ko nta muntu urabona ntekereza ko tubiko baduhaye iyo chance cyangwa nako nta n'ubwo tugomba kuyiha twebwe ubwacu noneho dushobora kuzana ibindi bintu ku isi bitari bihasanzwe wowe uzarebe nk'uko nkunda gutanga example yo muri Egypte uragenda ugasanga ziriya za piramide ni ibintu bidasanzwe abantu bubatse ntekereza ko natwe dushobora kuzana ikindi kintu kidasanzwe muri iyi si mbese ni gutyo genda dusodekanya twubaka noneho tukateza n'ibikorwa byacu imbere ibyo nagira ngo nkubwerekanire Nzamutuma murakoze cyane kudusobanurira icyabahuje uyu munsi impamvu mwatumiye abantu bose baturutse hirya no hino kugira ngo muganire kandi munatangaze ko iyi banki nyafurika mushaka gushinga ahangaha mu Burayi ari igitekerezo cyakagombye kugirwamo uruhare n'abandi benshi aho mwavuze muti abasore b'abanyarwanda n'inkumi b'abanyarwanda cyangwa se imiryango mufite amafaranga ni mutugane tuganire ku buryo iyo banki yagerwaho reka rero mvuge nti bon chance byiza biri imbere ubwo munsi mbe twizeye ko tuzajya dukoresha banki yacu murakoze cyane karirimba